Ndabaramukije mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo nitwa Laurent Mbanda umwepiskopi mukuru w'itorero Anglikane ry'u Rwanda. Muri iki gitondo nakomeje ntekereza cyane cyane maze gufata umwanya wo gusenga ntekereza kuri iki cyorezo cya coronavirus. Ni iki umuntu yabwira abantu, iki umuntu yabwira abakristo, uburyo umuntu yabakomeza. Nsanga amagambo umuntu yabafashisha ari muri Petero mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatanu umurongo wa karindwi. Ni amagambo meza, ni amagambo adushishikariza gukorera amaganya yacu yose Imana. Ni amagambo atubwira yuko Imana itwitaho kandi yita ku bugingo bwacu, ikita ku bibazo byacu. Ni amagambo atubuza kwiganyira, ni amagambo atubuza kugira ubwoba no guheranwa n'ubwoba. Ni amagambo ahubwo atubwira kugira discipline, kwirinda no kuba maso. Nasanze rero ari amagambo meza abantu basangira, kuko inyigisho irimo ikomeye cyane. Nuko Petero aradushishikariza kugenda mu buzima twizera Imana. Muri uko kwizera Imana rero biradusaba no gukoresha ubwenge Imana yaduhaye, ubwenge bwo kwirinda nk'uko tumaze iminsi tubishishikarizwa na Ministeri y'Ubuzima.